Ikipe ya Chelsea Football Club imaze kunganya n'ikipe ya Man City igitego 1-1. Igitego cyagiyemo ku munota wa gatatu w'inyongera, igitego cya Chelsea cyatsinzwe na Enzo Fernandez. Hanyuma Man City yari yatsinze hakiri kare mu gice cya mbere pe. Man City itakaje igikombe cyangwa urabibona gute? Ejo ikipe ya APR FC yatsinze ikipe ya Bugesera ibitego 2-1, ariko bigoranye. Uyu mutoza Abdurrahman Talib ntabwo nzi ibye pe, nawe ntabwo nzi ibye ebana. Nyuma yo gusezerera Enzo nani, Enzo Maresca, ikipe inganyije nyuma yo kunganya n'ikipe ya Sunderland, ni Sunderland, sorry, Bournemouth. Ikipe ya Chelsea ibaye ikipe ya gatanu inyuma ya Liverpool, hanyuma ifite amanota 31. Ikipe ya gatandatu ni Manchester United, nayo ifite amanota 31. Biranganya amanota, ariko imwe izigamye ibitego 11, indi izigamye ibitego 4. Ngayo nguko. Hanyuma ikipe ya APR FC nayo ni ikipe ya kabiri inyuma y'ikipe ya Polisi. Inyuma yabo ku ikipe ya gatatu hari Al Merrikh. Si byo se? Ni uko nguko bihagaze. Match twari twiteze ni match y'ikipe ya Chelsea pe. Nyuma yo gutakaza umutoza, yo gusezerera umutoza, twibazaga ese biragenda bite? Uko byagenda kose rero birabaye, inota rimwe rirahagije. Mushaka mwakomera amashi ikipe ya Chelsea, ikoze akazi pe, ikoze akazi. Ku bwanjye navuga ko ikuye Man City ku gikombe. Liverpool fatiraho. Liverpool nubwo bikomeje kugorana, nayo yiranganyije igitego kimwe na Fulham, ariko ntabwo byari ngombwa ko yanganya kuri iyi nshuro. Ntabwo byari ngombwa, yagombaga gutsinda kugira ngo byibuze ifate umwanya wa gatatu. None igumye ku mwanya wa kane, simbizi. Manchester United nayo yanganyije igitego 1-1, niyihe harya? Sinibuka, munyibutse. Hanyuma ikindi ndavuga ni iki? Mvuge kuri Barca se? Barca yaraye ikinye nimugoroba, yaraye itsinze ibitego 2, si byose? Real Madrid nayo yari yakinye, yatsinze ibitego 4. Amakipe akomeye se zayo mvuze? AFCON tuzayivuga hejuru. Update mbahaye ni izo ngizo. Muramukiye murare neza. Mwibutse ko wadukurikira kuri Facebook, James Sport Fans, ndetse no kuri X, James Sport Fans, na Instagram, James Sport Fans, ndetse na TikTok, hose ni James Sport Fans. Ngusaba nanone gukomeza gukanda subscribe kuri YouTube channel kugira ngo dukomeze tubane. Niba ukunda gushigikira football cyangwa se ibyiyumviro by'abakunda football, kanda subscribe unasharinga abandi. Ni support yawe ikomeye cyane uraba uhaye iyi channel, ni support uraba uhaye James, ni support uraba uhaye buri umwe wese ugerageza kuba yakurikira izi update. Sawa rero, ngaho murare neza, bye. Ijoro riraguye, reka njye kuryama nduhuke, ariko nizere ko mwaryohewe n'umukino. Ntaragenda, reka mbibutse ko Enzo Fernandez yatsinze igitego cyishuye igitego cya Man City, bikarangira abaye na man of the match. Yakoze bishoboka cyangwa?